Nyuma yo gukira Fistile, Mutesa atinyutse kuvuga ibyamubayeho. Hagati aho Karemera yashyize amenya icyababaje umubyeyi we. N'urunana. Kandi rero kwa muganga banyihanangirije Pasika ngo tugomba kwita ku isuku cyangwa abana bacu bakazagwingizwa n'indwara ziterwa n'umwanda. Njyewe Pasika nigeze nkubuza kugira isuku mukobwaje. None se amafaranga tubona ko mu byo agomba kudufasha harimo kugura iyo sabune ngo twite ku isuku tuyigura kangahe? Atari inyota yawe se? Inyota se ndayikurusha Pasika. Ikindi rero ni ukwita ku mirire y'abana Pasika. Rwose amafunguro yabo akabonekamo ibikomoka ku matungo. Ariko mukobwaje rwose umenye imaze kwiyibagirwa. Iyo nguze indagara nzigeze ahangaho ukantunganya ngo nari kukuguriramo agacupa. No mpfa. Nagize ubwoba Pasika, aho kugwingiza abana tuzihangana twicwe n'inyota. Ya, umva nowe shahora uzanganye. Se ngaho nibereye. Noneho ugiye kuvuga ko utazongera kugurisha shisha kibondo ngo tujye kuyanywera. Wowe mukobwa jana n'icyaka cyawe wagira ngo wamize ipasi cyangwa umwasugurumana. Sha, ni wowe wa mbere uzavuga ngo tujye mu kabari. Nempa. Nitujya mu kabari se igi rya buri munsi tugomba kugaburira abana bari munsi y'imyaka ibiri tuzarikurahe? Ngo iki? N'amagi ya buri munsi se kandi abijemo? Umuganga wa Nyakire niko yambwiye pe. Ngo kugira ngo turinde abana imirire mbi n'igwingira byaba byiza tubagaburira igi rya buri munsi. Arewe, nuko ye, komera gusa, niko ye, hari aho uzajya kuyafata? Cyangwa bagiye kujya bayabahana na shisha kibondo? Reka da, ayo magi ngo ni ukuyagura. Ariko nyine ku ifunguro ry'umwana hakabonekaho igi buri munsi, cyane cyane abari munsi y'imyaka ibiri. Niko se mukobwaja? Ndakumva. Ko njyewe nawe ubizi tudatera amagi. Tukaba nta nkoko tworoye. Ayo magi tuzayavana hera. Umbaze nkubaze Pasika. Abantu ni abatese koko. Abana ba Pasika ari se barya igi rya buri munsi ari abo kwanda. Pasika ariko ndi umupaka sindi minisitiri. Ngongo iki mama? Subira n'amafu yawe yewe, niko mvuze. Iyi fu ni nziza cyane rwose. Ntivange ibinyampeke byose, ntegura kuzaha umwana wacu imfashabere. Ewe, bakubwiye se ko natwe dukeneye imfashabere se Kareme? Ariko se mama, kuninura ni iki cyabaye koko? Nako ngo wanabujije abana gukandagira iwacu no kugira icyo barya mu rugo rwanjye. Bazabireke rwose maze turebe ko bazapfa Kareme. Yagenze gute se mama? Ari umugere ko rwose dukekera amarozi mama. Ibazo nisubize jyewe ndeke Kareme. None se niba hari n'ikibazo mubyeyi wakimbwiye rwose nkagikemura ariko tukabana neza. Mbiswa nicu kuri mirwanya sura maze atazantwarira ubutaka Kareme. Ubushize uyu muvu warabutembanye birambabaza. Uzateraho n'ubwatsi bugufata nk'urubingo unatereho ibiti rwose bivangwa n'imyaka. None se mama? Ndakumva. Wambwiye niba hari ikibi nagukoreye ntabizi nkagusaba imbabazi kuko. Ubwo rero uje witwaje ayo mafu y'igikoma ngo ukundure ungaragarize ko ndindiririzi koko. Inki? Umva ye. Ngo bagire ngo ntubizi rero. Ibiki mama? Ko munyita indiririzi basahurira urugo. Twebwe? Kareme. Sindi ikirondwe, sindi inda, sindi imbaraga sa. Ntabwo ndi n'akandi gasimba kariko kose kabeshwaho no kunyonyuza ibindi birimo. Uranyumva neza? Mama wambyaye, wimbeshyera rwose sinigeze nkwita indiririzi, umenye no mu nzuzi rwose nta birota. Winteshe igihe Kareme, ibyo genda ubaze umugore wawe niwe ubizi. Babarira muganga we, nuko ariko aba bana bazankoraho pe. Niko se bukogaja. Ubu kuko abana bawe bazabuzwa n'iki kurwaya indwara ziterwa n'umwanda. Nukuri naherukaga gukandagira amabyikera. Sinarinzi ko hari abantu bakituma ku gasozi pe. Za nkoko zarangwida nazo sinzi aho zagiye rega. Ubundi nizo zimfasha gukuraho uwo mwanda. Umwana yituma mu rugo ugategereza ko nk'uko ziwugukuriraho uwo mwanda. Iyo zitari hafi nyakuraho nuko nyine ubona aho ugiye mu kwita kuri uwo mwana urwaye. Usanze muhimite. Nako sinamenye igenshe zirongo yahandurije. Uracyafite ibibazo mukobwa sha? Uraho umwana imiti y'inzoka zo mu nda yarazitewe n'umwanda ukamuhera ku wundi mwanda n'amasaza atumagwa kuri uwo mutoya waryamishije aho ngaho hasi. Devo, nta kubeshya hari ubwo numva ngiye gusara. Aba bana batatu b'indahekana bagiye kuzansaza neza neza. Mukobwaja, uzita ku isuku bigenze bite koko? Mbere muzara yaramfashaga. Mba muranshakurije ngo ajye mu ishuri. Niyo nahagende mbona uko umwana wanjye yaramfatiye runini pe.
none se muzara kutamubyariye kumurezi w'abana bawe wa mubyeyi we ngira ngo none ho burabona impamvu duhora tubigisha kuboneza urubyaro nibyo rwose muga yaba byashobokaga umuntu wese yaruboneza ngo yaba byashobokaga mukobwaje kuboneza urubyaro se hari byinshi bigusaba nako nta n'ikindi uretse ubushake ndabize ko ari ubushake ariko nyine hari byinshi bizitira umuntu mukobwaje uwari nubona ko ufite ikibazo gikomeye ufite abana b'inkurikirano utabasha kwitaho ibyo ntibihagije ngo wumve kugomba no kuboneza urubyaro nyine nkimara kubyara umumararongo ari uyu muto yamfite navuye kwa muganga bante yagashenye ariko se ndasubirayo kandi nabikekaga rwose kuki utasubiye kuboneza urubyaro wa mubyeyi we wabuze umwanya ngo mpamagara umujyanama w'ubuzima gusange hano abigufashe oyada nta mwanya nabuze ariko hari mugenzi wanjye numvise avuga ibintu bitari byiza nako ni impamvu zanjye bwite muganga we none se mukobwaja ko wumva utubahirije gahunda wahawe yo kuboneza urubyaro ubu na Pascal ntacyo umubwira urumva namukizwa n'iki devo uzi ko ntabwo ubugira tekereza uramutse usamye indi nda n'izi ndahekana ufite wivuga muganga we ntibishoboka ntibishoboka pe uravuga ko bidashoboka gute se kandi ubizi neza ko nta buryo na bumwe bwo kwirinda gusa mukoresha mukobwaja Turumvikana uyu mugoroba rero turaganira ku bintu bibiri gusa ubundi twitahire. Urubyiruko rwacu rwanyero rembo rukeneye amafaranga no kwiteza imbere. Ariko rukanagira amakuru ahagije ku buzima bw'imyororokere. Nibyo rwose Felicien arabivuze neza. Ibyo nta amafaranga mana umuntu aba yakubiswe. Aha. Umurimo murabicira inyina rurukonda. Bamwe mu mvugo zanyu ngo iyo nta amafaranga wa wakubiswe ndetse ngo waraburije, si byo se muvuze? Aha, ikindi rero idafite icyo gukora ngo witeze imbere ubona ayo mafaranga, niho ugwira mu mitego waba yafite bakayagushukisha. Cyane rwose bashuga dadi na shuga mami bayafite babona aho baguhera. Yes. Niyo mpamvu nshaka gushimira mugenzi wanyu witwa Claire. Yego, ni mu muhamashyi rwose arabikwiye. Abatazi impamvu nshimiye Claire hano, ni igitekerezo yagize cyiza cyane cyo guhuza abagenzi be bigana bakizigamira ayo mafaranga bakaguramo inkoko. Ubu buri wese muri bo afite inkoko zitera. Kerere wacu. Yes. Kerere wacu. Aha. Kerere rwose. Murakoze cyane rero. Hari ushobora gutekereza ko inkoko yari itungo ritoya cyangwa riciriritse risuzuguritse, ariko abagize iryo tsinda rya Kerere. Umufite izo nkoko ziratera amagi mukagurisha. Nyuma y'umwaka muzaba mushobora kwigurira iyo hene, intama cyangwa se n'ingurube. Warimenye rwose cyo yitekereza dufite. Aha. Claire, hagurukuze hano rwose nge na Felicien tugushimira imbere y'abagenzi bawe. Urabikwiye pe. Nini icyo ushakira gituma ndeka ibyo nakoraga kandi ubona bwije Kareme? Ngwino hano yewe wimvugisha amagambo menshi. Ese ubundi niki cyatumye utaza kurya ku manywa Kareme? Nirindaga amahane cyangwa umujinya. Ngo iki? Sinkuhamagariye ku mpate ibibazo nuri, icara aho ngaho. Ni ngombwa se kwicara? Niko nuri. Kareme. Wa mugore we kuzankoraho byaje bite koko ngutinyika kwita mama indiririze? Ngo iki? Indiririzi, wabitinyutse ute? Indiririzi ahubwo ngewe nzi n'icyo bisobanura koko, nzi n'icyo ari cyo. Ugiye no kubihakana rero? Ndabihakanye rwose, kuko n'ubwa mbere mbyumvise, ngese ubundi nabimwise ryari. Wowe na mama koko aka kanya mwongeye gushwana, nta n'agahe gashize mwumvikana koko. Ariko rero Karemera, ngiye nukagende ngombe ibyo uriya mukecuru avuga, nurangize ujye uzunshinja amakosa ntakoze. Ubu rero ugiye kuvuga ko mama yicaye cyangwa akaryama karota kumwita indiririzi? Ngiye nakubwiye ko ntabyo nzi. Mama yararakaye cyane nuri. Kandi rwose nk'umuntu udashaka kumubana mufitanye amakimbirane, ndagira ngo rwose unyohereze uze tujye kumusaba imbabazi. Ngumva iki Kareme? Tujye kwa mama muce bugufi, niba ngombwa rwose unapfuka umusaba imbabazi kugira ngo rwose acuruke kuko yararakaye cyane. Yego Felicia, murabizi mwese iyo umuntu adasobanukiwe cyangwa adafite amakuru y'ukuri ku buzima bw'imyororokere
ashobora guhabwa amakuru amuyobya bityo ubuzima bwe bukaba bwahuriramo n'ibibazo kabimeze rwose niyo mpamvu rero twatumiye umwe mu rubyiruko ngo atange ubuhamya kandi twizeye ko benshi muri mwebwe muri bwigire ku buhamya bwe tunamushimira ko yemeye gutanga ubuhamya bwe rwose mute tambuka utanga ubuhamya bwawe mama tambuka wigira imbere hano tambuka sister anyensa rakoze kumuye umwanya ngo nanga ubuhamya bwanje abenshi murabyumva nk'inkuru itarabayeho cyangwa ikinamico nakinye ariko n'ubuzima bwanjye bwite ibyo ngiye kubabwira byarabaye aha hari benshi babizi neza nange ndumwe mu babizi rwose mute ndabona benshi biga muri groupe scolaire Nyarurembo arabona havuye bari mu mashuri abanza abandi nabwo aribwo bagitangira yisumbuye ndumwe muri mwe rero kuko nange niho nize amazina yanjye nitwa Mutesi rero nkuko babivuze narangije mu mashuri yisumbuye muri groupe scolaire Nyarurembo ubu nakabaye ngiye mu mwaka wa gatatu wa kaminuza ariko sinashoboye kujya atari uko habuze ubushobozi cyangwa ubwenge ahubwo nabituye no gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye kandi nkayikora mu gihe kidakwiriye mukeceke Mutesi aravuga ruko mukecete hari abishora mibonano mpuzabitsina bitewe n'ibintu runaka babishikishije ariko niba wicaye hano ukaba ufite mugenzi wawe mwigana mukundana nabyo umenye ko nutabyitondera ushobora kuzisanga uhuye n'ikibazo nk'icyo Mutesi yahuye nacyo reka mbabwire uko byagenze nakundanye na mugenzi wanjye twiganaga iyo bimeze bityo nawe kugira inama ngo wumve kuko inama zirebana no kwirinda kwishora mu mibonano mpuzabitsina imburagihe barazingiriye kenshi sinumva ariko mwe ndabasaba kumva no kumvira ababagira inama pe kuko nge na Petero twabyishuye mudura n'ibazo bitatworoheye muceceke abagenzi twumva uhamya bwa mugenzi wanyu reka twumva uhamya bwa Mutesi twanze kumva turishora ngo turarye ibinyoni nawe ukoresheje agakingirizo mwarinda ubwo niteguraga gutangira kaminuza birangira nashoboye kujya kwiga naciye muri byinshi kuko iyo wisanze utwite uri umwana w'umukobwa urabanza ukanabihisha n'ukurikiza amabwiriza y'abaganga ari nabyo byamviremo kubyarira mu rugo aho nari naragiye norotse umuryango wanjye binviramo no kurwara fistile ndabivuga mu magambo avunagwe kuko nibirebire narababaye cyane kuba ndwaye fistile bitewe no kubyara hanyuma n'umwana nabyaye nabe kuko nari nshoboye kumwitaho abibwira ko ingaruka zigera ku bakobwa gusa rero siko bimeze na Petero nawe hari umwaka yamaze atiga kwera ibibazo twishoyemo ariko nge maze umwaka n'igice manganye na fistile na wanyegeraga narahindutse umuntu kuko ikibazo naye naragize cyatumaga umusarane n'inka ari bizana uko bishatse simenye igihe byaziye naratutswe nahawe akato nahimbwa amazina byose bitewe no kwishora mu bibonano mpuzamitsina imburagihe mana we sha uva mute ibintu tubwiye ni ukuri biteye ubwoba maze yagerageje kubivuga mu magambo make yagize ibibazo birenze ibyo avuze mbivuze uko biri mwarara hano kuko narahungabanye bikomeye nashatse kwiyahura inshuro nyinshi narwo ruranyanga nkaba mbasaba ngo urubyiruko rwa Nyarurembo mwirinde hatazagira uhura nk'ibibazo nahuye nabyo kuko ubu mvugana namwe hashize icyumweru kimwe cyonyine mvuye kwa muganga kwabwa fistile ku nshuro ya kabiri nibwo nyize neza ubundi naye narihebye urubyiruko rufashe ingamba cy'inyuma yo kumva ubuhamya naho mu kiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurwa n'umuryango urunana development communication ku nkunga ya USAID binyuze muri gahunda ya Aurora wihaze no ku nkunga ya UNICEF binyuze muri gahunda y'ishema program mukayikurikira kuri radio disco wa gatatu no kuwa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783181064 mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'urunana mwumvise mu cyumweru icyo kiganiro tukigezaho ku cyumweru samaya n'igice za mu gitondo kuri Radio 10 dusubikiye ikiganiro urunana cy'uyu munsi naho ubutaha Oh, no, no.